Yesu ashimwe, waramutse neza. Uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubera umunsi mwiza. Ubuntu bw'Imana bugushorere, bugushoboze guhagarara mu nshingano ufite, bugushoboze kubaho nk'umwana w'ubwami bwa Data, bugushoboze kandi kuvugira Kristo no kumuhagararira aho uri hose. Ubyibuke ko ari inshingano yawe, ubyibuke ko nta wundi muntu Yesu afite aho ngaho ubarizwa. Ni wowe afite nk'umwana we, wamuhagararira abatamuzi bakamumenya. Rero Imana iguha umugisha niba ubihindura ubuzima bwa buri munsi, kugabura ubugingo bwawe kugira ngo nawe ubone icyo ugaburira abandi. Nta muntu watanga ibyiza nawe atabyifitemo, kandi nta handi tubikura. Muri kamere yacu ntibibamo, tubikura mu gutindana na Kristo, tubikura mu kumwigiraho. Rero Imana ibiguhere umugisha. Turimo turasoma mu gitabo cya Yobu, igitabo kirimo ibintu bigoye, umuntu w'umukiranutsi mu guca mu bihe bigoye atazi impamvu yabyo. Angana nanone tujye kumva ikiganiro cya Yobu mu gice cya 9. Ngo maze Yobu arasubiza ati: nukuri nzi ko ariko biri, ariko se umuntu yashobora ate gukiranukira Imana? Imana yashaka kumugisha impaka ntiyabona iryo kuyisubiza, haba na rimwe mu gihumbi. Igira umutima w'ubwenge kandi ni intwari y'inyamaboko. Ninde wayinangiriye umutima akagubwa neza? Iyo barakibaza ku bugari bw'Imana, ku bunini bw'Imana, mwibuka ko kubera ibihe bigoye anyuzamo akavuga gukomera kw'Imana n'ubwizerwe bw'Imana, ubundi akayinyuzamo urubanza rwe nawe akaruherereza ku Mana, akibaza ikimuhora n'iki mushaka. Nuko bimera mu kigeragezo gitinze, ariko kandi birashoboka ko imbaraga z'Imana zakubaho wowe ukagwiza imbaraga muri icyo kigeragezo, cyane cyane ko uzi ko Imana ari yo kwizerwa dukurikije amaherezo y'ubuzima bwa Yobu uko yagenze. Ku murongo wa 5 ngo yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo, iti gisisi ikayikura hayo n'inkingi zayo zikanyeganyega, itegeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira, yibambisha ijuru yonyine ikagenda ku miraba y'inyanja, yiramburira ijuru yonyine. Arimo aravuga ubwari bw'Imana. 9 ngo irema Arukutore na Oriyoni na Kirimiya n'ibirere by'ikusi n'amoko y'inyenyeri. Ayo moko y'inyenyeri yongera kugaruka no mu gitabo cya Mose tuyabonamo. Ku murongo wa 10 ngo niyo ikora ibikomeye bitarondoreka ndetse n'ibitangaza bitabarika, dore impitaho sinyibone yakomeza kugenda sinyimenye. Imana ishimwe ko Yobu n'ubwo arimo guca mu bihe bikomeye abona imbaraga z'Imana. Iyo tuzi ngo Imana ishobora byose, tuba tuzi ko n'ibyo byacu itabiburiye umuti, itabuze uko ubigenza, kuko hari igihe mu mibabaro n'ingorane umuntu iyo yakubititse yibwira ngo Imana ntinabishoboye, ngo ibishobora yari kubikora. Oya, Imana igira ikintu cyitwa souveraineté, ubutahangarwa bwayo, ikoramo imigambi yayo rimwe na rimwe ikadusiga cyangwa se ikadusoba bijyanye n'ubwenge bwacu bugufiya ugereranyije n'ubwayo. Ariko rimara avuga gukomera kw'Imana, uburyo ariyo yonyine yiba ibamba ijuru, irema inyenyeri, ishyiraho ibirere, ifite ubushobozi buhagarika ibyo byose. Ubwo ifite ubushobozi buhagarika ibyo byose, ntabwo yabura ubushobozi bwo gutabara. Ku murongo wa 12 dore iranyaga, ninde wayibuza? Ninde uzayibwira ati uragira ibiki? Imana ntizagerura uburakari bwayo, abafasha babibone bubama munsi yayo. Naho nataka ikanyitaba, sinakwemera cyangwa se sinakwiringira yuko inyumvira, ngo kuko imvunagurisha ishuheri ikangwizaho ibikomere inziza ubusa. Nimvuga iby'imbaraga z'amaboko niyo nyirazo, nimvuga iby'urubanza nayo iti ninde uzantumira? Naho naba ndi umukiranutse akanwa kanjye kancira urubanza, naho naba ndi intungane niko kampamya ubugome. Iyo barashyiramo gukomera kw'Imana kongera kigaruka kibaza icyazira n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ibi ngibi tubyigireho kugira ngo nidutambuka mu bitugerageza twibuke ngo Imana niyo kwizerwa mu byo twumva n'ibyo tutumva. Mwibuke ko ibintu biri kuba kuzima bwa Yobu atazi impamvu yabyo, nubwo Imana yamutabaye ikanamusubiza n'ubundi ntigeze amenya impamvu yabyo, ariko byibuze arimo arabona gukomera kw'Imana, arabona ko nta muntu wayivuguruza, nta muntu wayiburanya ngo ayitsinde, n'Imana ishobora byose. Kuri 22 byose ni kimwe, nicyo gituma mvuga nti irimburana abatariho urubanza n'inkozi z'ibibi. Icyorezo n'icyaduka kikica abantu, izaseka abatariho urubanza babonye amakuba. Isi itanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi, itwikiriwe mu maso h'abacamanza b'isi, none se ninde niba atariyo? Mwibuke ko ibintu tuvugira mu marangamutima ababaye cyangwa se yakomeretse, yewe nubwo twaba tutakomeretse, ibintu twaba tuvuga bitewe n'ibihe turimo gucamo ntabwo ari byo bidefinisi Imana, si byo bivuga Imana. Iyo Imana dushaka kuyimenya tuyishakira mu ijambo ryayo, ntabwo tumenyera Imana mu byo turimo gucamo, kuko iyo ubuzima burimo guca mu ngorane umuntu ashobora kwibwira ngo Imana ni ingome. Dukurikije amagambo Yobu arimo avuga, arimo aravuga ngo Imana ngo yica cyangwa se irimbura abantu bose kimwe, abariho urubanza n'abatariho urubanza. Akongera akavuga ngo iyo abacamanza bo mu isi bagize kubera ngo niba yabapfutse amaso, ese Imana yacu ni iyo ngiyo? Ntabwo ari iyo ngiyo, iri ni ijwi riva mu mabara ngo ni icyorezo cyateye ngo Imana ngo iseka n'abapfuye batariho urubanza. Ibyo byose ni umutima ubabaye, ariko si byo bivuga Imana. Igihe cyose uzashakira kumenya Imana ukayirebera mu bihe bibabaje urimo gucamo, uzayibura cyangwa se uzayoberwa iyo ari. Ariko Imana yarivuze, yivuga mu ijambo ryayo, tuyibona mu bikorwa ikora mu buzima bw'abantu bari mu ijambo ryayo, kuko twebwe tuba tutaragera ku maherezo y'ubuzima bwacu, akenshi dushyiraho akadomo tukayita izina iri n'iri. Ariko iyo twitegereje Bibiliya, amatangiro y'abantu n'amarangiza yabo, tubona Imana
imbabazi n'urukundo rwinshi. Tubona Imana y'umugizi wa neza, tubona Imana yo kwizerwa. Ariko ahangaha Yobu yayibuze, niyo mpamvu arimo kwanguye abantu barimo kubabara, Imana iraseka. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Ku murongo ukurikiraho wa 25, ngo iminsi yo kubaho kwanjye irihuta kurusha impaya maguru, irahunga ariko nta cyiza ibona, irahita nk'amato yihuta nk'uko igisiga gihorera gifata icyo gihiga. Iyo mvuze nti nzirengagiza amaganya yanjye ndeke kugaragaza umubabaro, ahubwo nishime imibabaro yanjye yose intera ubwoba, nzi yuko utazansindishiriza. Aracyasuka umubabaro we. Ku murongo wa 32, ngo erega Imana si umuntu nkanjye ngo nyisubize, ngo tujyane tujye kuburana. Ntawe uturimo kuburanirwa wabasha kudushyiraho amaboko twembi. Arimo aravuga ko Imana n'ubundi atari umuntu. Icyiza iyo baranyuzamo kongera akamenya imbaraga z'Imana, ariko akongera akagaruka mu ntege nkeya z'ikigeragezo gitinze, akavuga ngo arashaka nk'umuntu uhagarara hagati ye n'Imana akabahuza. Uhagaze hagati yacu n'Imana ni Kristo, kandi arahagije. Imana iguha umugisha. Sinzi ibihagazemo uko bimeze, ariko niba bigukomere wongere umenye ngo Imana niyo kwizerwa, kandi muri ibyo icamo irakurebana imbabazi nyinshi n'urukundo rwinshi. Gusa mu migambi yayo migari cyane hari ibice yatumenya n'ibindi tutabasha kumenya. Iyo tutabimenyereho tubigenza gute? Duhitamo gukomeza kuyizera no gukomeza gukiranuka uko dushoboye. Imana iguha umugisha, Imana ikugwiriza imbaraga. Niba uca mu bihe bikomeye, iguha imbaraga zo kuzabisohokanamo ubuhamya n'amashimwe. Urakoze, ugira